executive aza gukoramo inyandiko mpimbano. Geze mu rukiko bavuga ngo icyaha gifashe uwo mudamu. Gitifu wamuhaye iyo nyandiko mpimbano ahinduka umwere. Mfata nimero z'ubama nimero z'umujyanama wa guverineri. Yarambwiye ngo ku ruhande rwanjye ngo ntarebye ku bandi ngo rubanza ngo ntabwo rwarangizwa ngo mutagabanye n'uyu mudamu. Umutungo yawutsinze ari kumwe n'umugore kuko bameze nk'abakoze ivangamutungo nubwo batasezeranye bagomba kugabana. Katubasuzuye inshuti bakunzi ba kwa rubanda kigano ku karubanda rwa birumvikana kuri Amahoro rwa Gasabo TV. Tugenda tubaganiriza ku nsanganyamatsiko zitandukanye, abadukurikira mu isomo ry'ino nanjye zitandukanye. Umunsi rero turi kumwe n'umuntu waturutse mu karere ka Karongi, yatubwiye ko akurikira ibiganiro byacu byo ku karubanda, aza kuza kwifuza ko nawe uyu munsi twaba turi kumwe, akaza kutuganiriza akatubwira ko abaruza kuza kutubwira ko afite ikibazo kimaze igihe, kuko narebye nsanga ari cyo kuri 26 z'ukwa 12 mwaka w'2020 n'urubanza yatsinzemo umudamu witwa Muja wa Maria Jean. Ubwo rero yagomba ko Muja w'Imana Jean yagomba kuba arahawe ibyo, ariko ntabwo kugeza uyu munsi birakunda. Turaza kuza kubana rero na Mutanyagwa Viate niwe turi kumwe mu kiganiro ku karubanda kuri uyu munsi. Tugaye kaze Viate. Yego. Yitwa Bagabo John, umunyerondo siko munzize. Eh, niko njya mbakurikirana ku kuri iki gitangazamo ubwiri itangazamo kuri ryanye. Ku karubanda. Ku karubanda. Ariko ikiganiro wabonye ni kiye cyatumye. Harimo ni byinshi, harimo bibira bya Preskidi, harimo ibyirangiza rubanza iriya za Musanze cy'umukecuru wari wararenganye, wararenganijwe n'umuzungu. Numva radiyo badukurikira. Ni byinshi rwose. Urakoze rero tuguhaye ikaze, turuka mu kahe karere, nubwo nari navuze ko ari Ngororero. Niko kuri? Ntabwo ari Ngororero. Ahubwo ni akarere ka Karongi. Akarere ka Karongi? Oke. Muhe murenge? Umurenge wa Rubengera, akagari ka Bubazi, umudugudu wa Kabuga. Tugiye kuganira rero, aho ugiye kutubwira nyine ku bijyanye n'uko ukeneye ubutabera cyangwa se wifuza ubutabera, kandi watubwira ko uburyo ubutabera iyo butabonekeye igihe ntabwo wabukira ubutabera. Hanyuma Viate, bimeze bite ubundi mu ncamake ikibazo cyawe wifuza ko gikorerwa ubuvugizi, cyane cyane ariko bindi bana nyine kugira ngo ubone ubutabera? Mu ncamake ku kibazo cyanjye kimeze, nagize urubanza hagati y'ababyeyi banjye bari bashatse kunyaga ibyo bampaye, nuko ariko intandaro ikaba yari yaraturutse ku mutekano mukeya babonaga, kubera ko iyo nzu bari bampaye yari yashinzwemo akabari, ishinzwe n'uwo Muja w'Imana Jeanne. Muja w'Imana Jeanne abamwumva bumva ko ari muntu ki? Ni umugore twabyaranye. Yego. Muri mwarasezeranye? Oya. Ahubwo uko byagenze kugira ngo agere mu iyo nzu, twamenyanye ari umuseriveri. Ari umuseriveri ahantu bita kwa Chantal. Ariho nakundaga kujya, ubwo tuza kumenyana, tuza kubyarana umwana w'umuhungu amufasha witwa Rukanyagwe. Ubwo aza kuba ari wawe Muhanga ngimbi Karongi. Mutabana? Tutabana, ariko nkamufasha. Hanyuma aza kumenya yuko bampaye imitungo y'Imana y'ababyeyi. Ubwo ababyeyi bawe? Yego. Amaze kubimenya ahita yumva yuko kuba twarabyaranye yaza akayijyamo tukayigabana. Natashye nk'uko bisanzwe, njye nakoraga akazi k'umumotari. Ndataha ngeze mu rugo ugendera, nari ntashye ari nka saa tanu z'ijoro n'igice, ngiye kubona mbona arinjiye. Ariko yari asanzwe ahazi? Yari ahazi. Umuntu mwabyaranye ibyo byose arazana utuye? Yari ahazi, ariko aho ngaho yari yarahageze rimwe. Ariko ubwo ahagera ntashye n'ijoro, ahita ambwira ati namenye ko baguhaye ibintu none ngomba kuba kuza nkabaha nkaho. Muri iryo joro? Yego. Azana umwana se, azana umwana aje muzanye? Yazo muzanye. Azana n'undi mwana nabwo anyitirira, ariko yavuga ko ari njye wamuteye inda. Ya kabiri? Yego. Ariko naje kumenya yuko byari biwe ahubwo afite indi se, kuko se yaramutwaye. Se yaramutwaye? Yego. Ariko amuzanye ambwira ko nawe yari uwanjye, naramwandikije mu icyo gihe. Ariko maze kumwe wa kabiri nyine? Yego. Maze kumwiyandikishaho
nza kumenya ko makuru afite si muhanga. Biba ngombwa ko akigera aho ngaho muje w'Imana Jeanne aciye mu kwezi yatangiye kunsereza icyifuzo cyari kugira ngo tugabane ibyo bintu. Ubwo bivamo imvururu, polisi zikaza akajya atanga ibimenyetso by'ibinyoma ko ari guhohoterwa, polisi zikabibona ko ari urwiyenzo, mbese ari urwiyenzo kugira ngo abone motifu y'uko abantu batumvikanye kugira ngo imitungo ibashe kuba yagabanywa nawe kugira ngo yigendere. Ubwo polisi ingira inama barambwira bati rero umugore kuva afite umwana wawe byaba byiza ntabwo mwasezeranye, iriya mitungo ni iyawe, wayihawe n'ababyeyi, nta ruhare ifiteho. Uyu muntu umuhunge ureka abana bawe bagira imyaka y'ubukure, noneho numbamara kugira imyaka y'ubukure ariko hagati aho ngaho ngiye nari nzi ko n'uwa kabiri yaba ari uwanjye kuko ariko yambwiraga. Mbo ndavugane kuko nibyo ati hato yazakubita n'umwana hasi akagutwara tukagufunga noneho ugakurikiranwa mu mategeko. Barati byaba byiza utanze umutekano ukigendera ugategereza inzu ntacyo azayitwara, ntabwo ariye igihe n'ikigero uzaze ufate abana bawe. Ubwo ariko utagiye kugwa mu cyaha. Ubwo ni kuko byagenze ku itariki 5 z'ukwezi kwa 4 2016 nibwo nahise bangiriye inama nibwo nigendeye. Barambwira ati uyu ufasha abana ibyo ushoboye rwose n'inzu niyangirika uyikore. Ubwo ndigendera, umaze kwigendera 2019 ariko hagati aho akaba yaraje avuga ko afite indi nda ya gatatu. Yego ambo byaje kubyara yaho ngaho naje kugenda afite uruhinja. Ubwo ndigendera amaze kugenda nawe se umwana na wa gatatu nawe wawe. Oya ariko nawe yakoranye amanyanga n'abayobozi bamushyiraho nawe bamushyiraho. Nyuma cyo wemera abana bangahe? Ni umwana umwe. Ubundi wakwese ntavuze ko namwiyanditseho? Namwiyanditseho nzi ko ari uwanjye ariko ubu ngubu kuko umwana we mwiyanditseho mu mategeko aba ari uwawe. Ubu ni nabwo ndi kugira ngo mukurikirane kuko se yaramutwaye, yiga i Muhanga hari ikigo bambwiye yigaho kuko ntiyaba ari mituweli ndamwishyurira. Uwa kabiri? Yego ari ku cyiciro cyanjye ariko amakuru ahari ni uko afite se wamutwaye imaze kugenda, se yaramutwaye aramufite ariko nyina yanje gutanga amakuru kugira ngo ntamenye aho ari nkabikurikirana nkabimenye. Ariko nabashije kuvugana n'abantu b'iwabo uwo mugore barambwira bati uramenye utazaba wiriyandikishije abo bana Jeanne yaje akuzanira aho ngaho. Ati kuko abo bana bose bafite basi wawe n'umwe. Abo bantu n'amajwi ndayafite kuri telefone ari nabo babashije kumpa amakuru yaho uwo mwana ashobora kuba yarize ariko sinzi niba akiriho, numva akiri ariyaho kiga kuko numvaga kuwa ejo aribwo ngomba kugenda kuri icyo kigo kugira ngo umenye niba ari kuko uwo makuru uwo mwana aho yiga. Mbo ndibye kuko ndakomeza nibera hano i Kigali niho nabaye nkora akazi k'ubushoferi nkajya ngerageza ku ibyo nshoboye gukorera urubyaro nkabikora nkabishyura na mituweli ku gihe rwose. Ubwo umuja w'Imana Jeanne abashinze akabari muri ya nzu, ashinzemo akabari muri ya nzu kuko yari afite abantu twari tuziranye aho twamenyanye muri ako kazi yakoraga ku seriveri hari harimo n'abayobozi twese twahuriragayo harimo Gitifu w'umurenge icyo gihe yabanje kuba eta sivile uwo bita Rukesha Kemiri, hakaba hari n'undi w'umuntu umunyamategeko muri maji ku karere bita Inosa. Abo bose nibo bagendaga bamugira inama uburyo yaza akagira uburyo abone ku mitungo mfite. Ubwo nigumira hano i Kigali mu kazi. Kera kabaye wa mwana muto agize imyaka y'ubukure ngo ngende nkurikirane ikibazo bamuteye inda nda arabyaye. Abyariyemo bati rero umwana agomba kuba uyu muntu kuko yinsakirire gute ushobora gutuma uvaho. Niba waraje hano ukaba utangiye kubyara kandi umuntu yaragiye bizwi n'abayobozi bose kuko n'inyandiko ndayifite yemeza ko ngiye hara ndayifite banditse nawe arabyandika yifuza yuko ngo atagishaka kubaho ngaho ko yigendera asaba n'amafaranga 240,000 urabimuha?
ndabyemera ndavuga nti rero ubwo nibwo biko bishaka n'abantu bari haje icyo gihe tuva kuri polisi polisi yangiye inama arambwira ati genda ushaka abayobozi b'umudugudu bose bazi bamenye icyo kibazo ugende bazi kugiye yego baraza abayobozi b'umudugudu bakora bakora inyandiko yaba kuri kote y'uwo mugore nanjye twese barangije bemeza yuko uwo mugore ngo abone ibihumbi 240 narabyemeye mwemerera ko n'ibintu byo mu nzu nashaka bijyana byose ambo byaho kera hari aho ngaho nyuma yaho bamubwira yuko ayo mafaranga ari makeya birahagarara arakomeza abaho ngaho ahita ashingamo akabari gushingamo akabari rero nibwo yakomeje akomezanya n'abo bantu bari inshuti ze aza kubyara abyaye umwana mutoya babamushyizeho kwa kwifishiye kwa muganga bamaze kumunshyiraho ndavuga nti iki ntabwo kibaho kubera ko mu rugo babonaga akabari kari mu iyo nzu kandi bavuga ko njye wagashinze kuko umuntu ntabwo yarazwe bahita batangira bashora ikibazo cyo kunyaga ibintu byabo cyane cyane ko batanambonaga nibwo bajyaga mu nkiko urukesha ke Emile yari executive y'umurenge ari inshuti ye atangira kumufasha ubwo nibwo yazamukaga bigeze bitangira mu mudugudu mu kagari niho ikirego bagitanze ababyeyi cyo kunyaga ubwo umuja w'Imana nawe arahagobotse ahagobotse bavuga ko ikirego cy'ababyeyi cyo kunyaga gifite ishingiro ariko bategeka yuko ngo ibyo bintu ababyeyi babitwara ariko ngo bakama ahandi hantu nubakira uwo mugore ngo namara kumwubakira inzu bakabona bagatwara ibintu byabo ariko ari aho bampaye ababyeyi banga kuva ku izima bajurira mu murenge bajuriye mu murenge ariho executive w'inshuti ye yabaga akorera bagiye gusoza babikata bavuga yuko ibintu atari ibyanjye wabihawe atari n'ibyo babitanze abo babyeyi banjye ahubwo bibaye iby'abana kugira ngo uwo mugore abibonemo uruhare nibwo ababyeyi bahise bajurira mu rukiko bageze mu rukiko rurabisuzuma aribwo umwanzuro mufite ahangaha basuzuma umugore wabo bakavuga yuko ashaka ko ibyo bintu babigabanamo kabiri hanyuma njye nawe twabigabanamo kabiri tukamara kubigabana kimwe cya kabiri cyanjye umugabane wanjye bakawohereza ko kubana noneho nawe agatwara kimwe cya kabiri ubwo ni ukuvuga ko kimwe cya kabiri cyanjye cyari kuba icy'abana ubwo urukiko rurabisuzuma rusanga nta shingiro bifite noneho executive aza gukoramo inyandiko mpimbano yafashe wa mwana wavutse wa gatatu yego wa mwana wavutse w'uruhinja ahita amukorera attestation kugira ngo agoboke mu rubanza aze agoboka mbese agaragazemo nk'ibimenyetso ko abo bana bose ari abanjye executive amukorera attestation de naissance itanditse nta mu irangamimerere umwana ntanyanditseho ahita yisohora uzi ko attestation zisohokera mu irembo arayicapisha intoki ayiteraho kashe arayimuha abitanga mu rukiko amaze kubitanga mu rukiko ndavuga nti attestation ziri gukomeza kugenda bashyiraho abana mu by'ukuri n'abo bana abunzi nagiye kwandikisha ni uwo wanjye n'uw'umwe naje kumenya ko atari uwanjye nyuma ariko abandi bose ntabwo ntigeze ngira uruhare rwo kubandikisha ahubwo ni izo nzego zakomezaga kugenda zimufasha zinshyiraho abana ubwo nibwo nagendaga urubanza turaburana ababyeyi bavuga ko hari amafaranga bari baranyishingiye kuri banki ya 200,000 bavuga ko ntayabishye ariko sinari nayabishye koko ariko nk'ababyeyi numvaga ko tugomba gufatanya mu byo guhanga ubuzima ariko nabwo bababwira ko ngomba kuyabishyura babikoraho ko ariyo ntandaro yo kugira ngo banyage urukiko rwaje kubisuzuma rusanga mujabimana bafite ishingiro ruvuga ko nta shingiro bifite ibyo kunyaga ariko baravuga ati icyo by'amafaranga cyo bakiregera ariko icyo kunyaga bakakihorera bafata no kuri Mujabimana Jeanne bavuga ko nta mpamvu n'imwe yo kugabana nawe uwo mutungo bavuga ko n'ubusabe bwiwe bw'uko ibintu byagabanwamo kabiri nta mpamvu n'imwe hejuru y'impano nahawe n'ababyeyi banjye bavuga ko imigobokere nta shingiro ifite nibwo nahitaga mfata
ya nyandiko mpimbano maze kubona konsi ndi byanjye mfata ya nyandiko ya testation nyandiko mpimbano ntanga ikirego muri libo nyanye yo muri libo bambira bambaza inkomoko yacyo inkomoko yacyo mbereka rwa rubanza bararusoma barareba kuko basanga niho izo testation zaguyemo barabisuzuma basanga no mwiranga mimero umwana ntanyanditseho bajya muri nida basanga naho umwana ntandiho nibwo bahise babaza gitifu kuyemera iyo nyandiko ko ariko yikoze arabyemera abaza umugore icyabimuteye nawe arabisobanura nibwo gukurikirana iyo nyandiko mpimbano nabo kuri libo barambwira bati rero urubanza rwo wararutsindiye banza ushaka umuhesha w'inkiko aguhesha ibyawe bikomeza barakubwira ku muhesha w'inkiko bwaje kugenda gute naramushatse ndamwishyura maze kumwishyura atangira procedure zose mwaziciyemo atangira procedure zo kumenyesha amenyesha abo twaburanye mbese ababuranye ku rwo rubanza bose arabamenyesha ajya mu mudugudu ajya mu murenge no ku kagari impapuro zose ndazifite barangije uwo mugore akavuga ati njyewe ntabwo uyu mutungo nzavamo ubuyobozi bunshyigikiye ariwe icyo gihe gitifu urumva ko yamubwanagaho ashyiramo izo nyandiko mpimbano niwe yari yizeye birakomeza umuhesha w'inkiko biranga yabandikiye ku ruso vuba gutanga imitungo ku neza biranga asaba ko noneho bizaba ngombwa kwinjira muri sisiteme zirangiza amanza asaba inzego z'umutekano agezemo biranga kugezana n'isaha nawe akambwira ati ese ibintu urubanza rurangira ubundi ntabwo urwo ibintu rwose bari kugorana sinzi impamvu batazusubiza yandikira intara yandikira intara ihita imusubiza muri izi sisiteme imwohereza fomu yuzuza ko yandikira akarere kakamuha abashinzwe umutekano ubwo akarere kaburamuka bamuha nawe niyo fomu arayuzuza yandikira akarere maze kwandikira akarere abona na polisi byose abona ntabwo bamusubiza yahitamo gufata nimero za DPC aramuhamagara baravugana amubwira ko ngo hari ikibazo cya COVID ngo abantu ngo abapolisi bafite akazi kenshi ngo nategereze bazamufasha ubwo kuva icyo gihe n'umuntu DPC aza nanjye kumpamagara tugirana ibiganiro mfite n'amajwi ye arambaza uko byagenze arambwira ngo nimwihanganire urubanza rwanjye ruzarangizwa kuva icyo gihe umuhesha w'inkiko yakomeje procedure akakomeza hashize umwaka n'igice ugiye kuba umwaka hafi n'igice ibyo bintu bimeze uko ariko kuva icyo gihe byajya mu nzego zose na polisi nizo nimero zifite umuhesha w'inkiko arabahamagara niba mukimwitaho reka tu ku murongo wa telefone dushaka ko umuhesha w'inkiko hanyuma twumve nda nawe verisiyo nk'umuntu wakurikiranye ibijyanye no gushyirwa no kurangiza urubanza gushyira mu bikorwa hanyuma twumve nawe niba ndabibuze kuza kudukundira hanyuma nawe akagira icyo atubwira cyangwa se verisiyo ye kugira ngo tuze kumva neza ko ikibazo cyagenze n'izo nzego zose viyete yakomeje kugaragaza nyine ko iyo urebye usanga umuyobozi w'umurenge ari nawe ukeka ko ubushuti bafitanye n'uwo wahoze ari umudamu wawe ko ari wabo ubyihishe inyuma kugeza ubu ngubu aricyo gituma n'ibyawe navuga urukiko rwemeje ugomba kubibona abyo bituma utabasha kubibona cyane rwose impamvu zirahari kuko yaba ari uwo mugore avuga ko icyo nakora cyose afite abayobozi bamushyigikiye ko nta muntu urwo rubanza rutazarangizwa ikindi nagerageje no guhamagara ku ntara kuko umuhesha w'inkiko wanjye yambwiye ko ubundi akenshi bituruka ku ntara mfata njya ku ntara njyewe mfata nimero bampa nimero z'umujyanama wa guverineri naramuhamagaye ubwe turivuganira tugirana n'ibiganiro ku rubuga rwa WhatsApp mu buryo twahereye nka saa tatu n'igice tugeze nka saa tanu z'ijoro ari kunyandikira ambwira urwo rubanza ko ku ruhande rwe ko rutazarangizwa ku ruhande rwe niko yarambwiye ngo ku ruhande rwanjye ngo ntarebye ku bandi ngo urubanza ngo ntabwo rwarangizwa ngo mutagabanye n'uyu mudamu ibiganiro twagiranye yashingira ku kisa kubwira ko bitaho yarambwiye ati nyoherereza ngira ngo no kuri WhatsApp uramubona bamwita Rora
bamwita Rora. Rora nguyu ngira ngo urabibona. Ibiganiro twagiranye. Uyu ni umujyanama wa guverineri. Ibi byose harimo message zimbwira ko uru rubanza ngo ataro kubwe ngo rutarangizwa kandi umujyanama wa guverineri nkeka sinzi no muri systeme bagira uruhare mu gusubiza ni ukuvuga ngo uyu muntu ibintu yambwiye nahise mbona ko nawe bifite mu ruhare nibwo nabitekereje umwesha w'inkiko ahita yandikira iletere guverineri ariko uyu nguyu umujyanama ibi biganiro twagiranye yarambwiye ngo uru rubanza ntiruzarangizwa kubwe none yumvishe ndamubwira ni rero ibi bintu ndabona bizagenda bikazamuka bikagera no kumuvunya bikagera no mu nkashaka n'ubuvugizi ara ayumvishe biri byo yari yatangiye kumbwira ngo nzazane ngo nzagende mfata uwo mugore ngo tuzane ngo kuntara ndamubaza nti se tuzaba tuje kuntara ko ubwo ni ukuvuga ko ibyemezo by'inkiko ntacyo bikivuze nibi umuntu twaraburanye ibintu bikaba byarafatwa icyemezo cy'urukiko mukaba muvuga ngo ninze tuvugane n'uyu muntu murashaka kutwunga murashaka gusubiza inyuma urubanza inyuma ubwo ni ukuvuga ko nta hantu inkiko zigifite kurengarunara abantu ubwo nidushaka abaturage nk'abaturage inkiko tuzazihorera yumvishe mubwiye ko ibyo bintu bizajya no kumbuga yahise ambwira ngo noneho nguzaze wenyine ngo tubivuganeho ngo noneho ngo ndebe ngo niba ngo ingingo ngushingiraho ngo yakwemerera ko uru rubanza rurangizwa ndagira ngo mumfashije rwose mwanamuhamagara nawe mukumva ariko ufite nomero ze ndazifite 0 8 reka natwe tugerageza twumve niba ndaruze kuza kubona ndakuna yatwitaba arizo twagerageje niba byabasha gukunda kugira ngo zicemo batwitabe nitugira amahirwe ndakatwitaba ageze kuza kudufasha muri iki kiganiro natwe twumva impande zose uko iki kibazo baba bakize twagira ngo tubabaze hari umuturage witwa Viateri Mutaganda twigeze kuvugana tubwira ko afite ikibazo ngo cy'uko atigeze arangirizwa urubanza mu bijyanye n'uko bari bamwemereye ko umwesha w'inkiko agomba kugenda akarangiza urubanza akabona ibye wirubengera ngo aza kuza kubagana rero atwerekana cyate mwagiye mugirana akavuga ngo ko bamubwiye ko bitashoboka yego ariko ngo ntugaragaze impamvu bitashoboka kandi urukiko rwaraciye urubanza rukemeza ko agomba kubona ibyo ntabwo yashatse kukubwira ko ntazi umusobanuriye yambwiye ko yari afite ikibazo ku murenge aza kumbwira ko avugana na BPC BPC igera hazaheka kumuvugisha akambwira yuko ubundi yaburanye na nyina umugore baragoboka ku mugore batasezeranye noneho mu kuburana ubwo nyina yagira ngo amwambure ngo ahantu yamuhaye umugore we akavuga ati reka data ntimwamwambura ahubwo twanahagabana ariko ubwo urumva umugore we ntabwo basezeranye nyine noneho arambwira ngo banze kumurangiriza urubanza njyewe ndamubaza ariko se ndabona urubanza wowe n'umugore bavuze ko mutagomba kugabana ibyo yego ariko ese ujya kurangiza uvuga iki uko yaravuga ngo umugore niwe wanga ko barurangiza abaza ese nimba umugore we yanga ko barurangiza ko mwaburanaga musa n'abafatikanije igituma atarurangiza wowe ushaka ko barurangiza gute ngo ashaka ko barurangizaho wenyine ndabona kuvuga ngo ntibijye kuri we ntibijye no ku ngo bikajya kuri we wenyine bitagiye no ku mugore noneho ndamubwira wowe ibyo urimo kuvuga ntabwo bishoboka kereka nimba amategeko nzi yarahindutse ndamubwira ariko uzaze tuvugane ubundi ugiye kureba mu itegeko rirengera umugore n'umwana iyo umuntu mutasezeranye mukabana nk'umugore n'umugabo iyo mugiye gutandukana tuvugiye gushaka ugomba kugabana imitungo n'ubundi nk'abasezeranye ubwo rero naramubwiye nimba wumva ibyo nkubwira ubishidikanyaho uzaze nkwereka itegeko nimba ryarahindutse tuzabaza abakora mu mategeko ntitumenye ko byarahindutse nkugira inama ntaraza rero ndamutegereje none se muyobozi ko wenda nkurikije kopi dufite n'uzi ukuntu urukiko rwarukiye rwavuze ko agomba kubona ibyo nta kugabana birimo
yagabanaga nane ntabwo bagombaga kugabana nyine kuko byari bigiye mu mutungo wabo. Ni ukuvuga ngo yaburanaga na nyina umugore aragoboka. Iyo uburanira rero uburanira urugo. Hanyuma rero we nabure ni ukuvuga ngo nabavuga ko bajya kurangira babivana kuri nyina kuko nyina niba byari bikiranditseho akabyandikwaho wenyine kuko umubuza kujya kurangiza urubanza ni umugore z'inyiga. Kandi umugore yiburana uburanira urugo. Ntabwo rero bari kujya kubatandukanya mu mitungo se bari barege. Ariko nubundi agaragaza kuriya biriya muri atari umutungo wari uwa nyina. Kandi ari uwa nyina kandi yarawumuhaye. Ubwo se wari wanyuwe kuri umunyamakuru iwanyu baguhaye wavuga ngo baguhaye ntibahaye umugore. We nyine agaragaza ko uriya mugore nyine ngo yaje amaze kumenya ko bamaze kumuha umutungo ko n'ubundi ngo ntabwo babanaga we yabaga uriya mugore. Yaza ataza ibyo nibyo ntabwo ndangiza imanza zareba umuhesha w'inkiko kuko nimba nashatse kumusobanurira ntiyumve ngo nibura yumve ibintu uko bigomba kuba bigenda. Umuhesha w'inkiko aramufite none se yabujijwe n'iki kujya kurangiza naho umuhesha w'inkiko nagenda urangiza bazamudagireba muri azagenda urangize wowe ntibyanjye bamusobanurira aho kumufasha kubyumva nibyo nanjye ndo bamusobanurira nyine nubona gutega amatwi nuko nyine nuko aravuga ngo azabwira umuhesha w'inkiko kandi umuhesha w'inkiko nawe ngo yakire porosidire zose zisaba kugira ngo umuntu arangize urubanza yazikiremo ariko birangiye nta gisubizo abonye. None se ntabigenda ariko kimwa ko yewe hari ubwo nigeze arayitambika nicyo nashaka kumusobanurira yari anakiye mu bwimbogamizi zirimo uko arimo kubyumva siko amategeko abiteganya. Naramubwiye ngo azaze musobanurire arebe nimba ibyo mubwira atari byo ubwo tugishe inama n'abandi ubwo rero nta kindi kintu ari bukore. Ni ukuvuga itegeko rengera umugore n'abana urabizi ko uyu muntu mutasezeranye ntabwo aba ari umugore wawe. Ariko ku bijyanye n'imitungo mwarabanye nk'umugore n'umugabo itegeko rigira icyo ribivugaho. Umugore akubwira ngo umugore aramwataka umugore nimba yanga ko byandikwa wenyine nawe akagenda ashaka kubyandikwa wenyine urumva nabanje kumubaza igituma itarimo gukunda mbwira ko ari umugore wanga kandi nawe ukumva afite intasi yo kubwiyandikaho wenyine ntabwo rero urumva ntabwo byavamo rwose. We nare naramubwiye wowe nimba ushidikanyije nkubwira uzaze nkwereka itegeko rirengera umugore n'abana nawe aritwaza kuvuga ngo ntibasezeranye ariko barabanye. Ubwo rero nicyo namubwiraga nazaze nibura tuvugane ntabwo nzajya kwikarampona ku mategeko y'umuntu udahari itegeko genda rizira iryo muri 2009 nimba ryarahindutse nzabaza abandi ntabwo nzajya kubaza umuntu udahari. Hanyuma dusoza icyo mwamufasha nk'ubuyobozi ni ikihe? Yewe icyo namufasha ni ukubyumva hari ibintu agomba guhitamo sibyo? Yego ntawumuhatira gusezerana sibyo? Umutungo yawutsinze ari kumwe n'umugore kuko bameze nk'abakoze ivangamutungo nubwo batasezeranye bagomba kugabana. Ubwo naba dushaka kugira ngo batandukane bazaza bajya inama zo kuvuga ngo nimba bagurisha nimba bazavuga umugore akamuha uruhare rwiwe ubwo akagira ibyo asigarana bagatandukana ariko njye ntabwo nabijyamo nta n'umuntu nabihatira gukora ibitemewe n'amategeko. Okay murakoze turabashimiye niyo Velisa twashaka kubera ko urumva yari amaze kutubwira nyine ko yaba yegereye aho mwamufashije mukambwira ko bitashoboka ntabwo byashoboka. Icyashoboka ni ugukora ibyo amategeko ateganya naramubwiye ngo azaze mwereke icyo itegeko rivuga tunabaza abandi nidusanga ryarahindutse kuko amategeko ashobora guhinduka tuyoboke uko ryahindutse ariko ikintu ataraza ngo tubimusobanurire nta kintu namufashe. Ariko mu gihe yaza mwamwakira kwari zo nshingano dufite se araza tumwakire tumwereke itegeko uwo atubwira ati ijwi ryo ryarahindutse twanabaza n'abandi nimba ryarahindutse ariko se nari kujya kwirwa nshakisha amakuru y'umuntu nari kubona imbere yawe. Murakoze cyane muyobozi sawa ngaho komeye. Hanyuma rero tugana ku musozo iyo urebye inzira ikibazo cyawe cyaciyemo urumva nicyo bibiri na makumyabiri tugeze bibiri na makumyabiri na kabiri ntabwo iby'inkiko byemeje cyangwa se umwanzuro w'inkiko icyemezo batanzeho kugira ngo ubashe kubona ibyawe cyangwa se ababyeyi babashe kubona ibyawe kuko n'ubundi ari byo ababyeyi bagombaga kubyisubiza izo nzira zose zikaba zitarakunze ikibazo wakigaragaje ugaragaza ko harimo abayobozi baba babyihishe inyuma kubera ko nabo
abategeze bagufasha kugira ngo ikibazo cyawe gikemuke hagati ni cyo wifuza rero nk'umuntu wavuze ko ukeneye ko wabona ubutabera kandi urubanza rukaba rwanarangira nge ndumva ubuvugizi mwankorera ndumva icyo wamfasha ari uko mwankorera ubuvugizi urubanza rwanjye rukarangizwa nkabone ubutabera hanyuma kugeza ubu ngubu wenda namakuru ufite ibyo byose no wenda utari uri Kigali ariko hari amakuru ubasha kumenya amakuru kugeza ubu ngubu ufite nayo he yandusibye ayo kuba utarabona igisubizo kijyanye nuko ugomba kubona ibyo ugomba guheshwa n'inyito amakuru ngenda mbasha kubona kumva numva uwo mudamu Mujawimana Jani agenda abwira abantu yuko nta urubanza ntabwo ruzarangira biturutse mu bayobozi avuga yuko agenda abwira ngo ntibasabye ngo umushinzwe umutekano twasabye inzego zishinzwe umutekano umuhesha w'inkiko yanditse asaba abashinzwe umutekano kugira ngo bamufashe kurangiza urwo rubanza yaravuze ati ntabwo bazabona umuntu ushinzwe umutekano uza kurangiza uru rubanza ati ntabwo bibaho nk'igifite abayobozi bagomba kumfasha nakurikiza rero impamvu mvuga ngo ngane ubutabera bunkorere ubucama ngane itangazamakuru rinkorera ubuvugizi nuko no muri uru rubanza ubona rw'inshinjabyaha nabwo rwabaga bavuga yuko nta kintu bizatanga kugeza naho gitifu ku nyandiko mpimbano bamugize umwere yatanze inyandiko mpimbano ribiramo gukurikirana ibiri kumusabira igifungo cy'imyaka 7 n'umugore 7 kubera iyo nyandiko mpimbano bigeze mu rukiko bavuga ngo icyaha gifashe uwo mudamu ngo inyandiko mpimbano ikiramuhama ngo ahanishijwe igifungo cy'imyaka 5 ngo ariko ngo gisubitse n'ihazabu rya miliyoni 3 gitifu wamuhaye iyo nyandiko mpimbano ahinduka umwere nibyo narebye ndavugana aka karengane rero mfite kari kugenda kagaragarira n'amaso ndeka nze mbanze nkurikirane nibyo natsindi kuko ibi bintu bashobora kuba babivuga babizi ko bitazashyirwa mu bikorwa ndeka nze ngane itangazamakuru nibwo nahisemo kuza ku karubanda kugira ngo bankorere ubuvugizi hanyuma icyo wari uvuze kiri mu butabera kijyanye n'imanzashinjabyaha ntacyo ko nyine wakoze inyandiko mpimbano agatanga atestasiyo de nesanse kandi itari yo bikanagaragazwa bakaza kuza kumugira umwere witeguye kujurira kujurira numva ndi kubera ko ibyo bintu bavuga kuko nk'ubu natangiye urwo rubanza gitifu avuga yuko atazahangana nanjye ngo umushoferi ngo atazahangana n'umunyamategeko ko nta kintu bizamugiraho mu by'ukuri urwo rubanza ni urubanza rw'urucabana yakoze inyandiko mpimbano itari mu gitabo kirangamimerere mu gitabo kirangamimerere mu murenge abicapisha intoki ateraho kashe ribira bimubaza arabyemera mu rukiko yaburanye abyemera ku iyo nyandiko mpimbano ari we waya icyangombwa ari we wagitanze akavuga yuko icyo cyangombwa ariko rekana dufashe abantu bakurikiye kwa Rwanda TV kugira ngo wenda unadufashe abantu bagiye gukomeza kubintu ariko ntabwo ugize utwereka neza nk'izo mapuro uruvuga z'impapuro mpimbano wazirekaba bakurikiye kwa Rwanda TV yeye inyandiko mpimbano ndabona ntabwo nabashije kuyizana ariko muri sisiteme hari ako hano muri telefone ni hiri muzirima noneho icyemezo cy'urukiko cyo cy'urwo rubanza ndebera nkuru urabona nk'ubu ngubu gitifu kuri iyo nyandiko mpimbano yigaragariza ko yasanze ni gute watanga inyandiko mpimbano ikemerwa koko inaribu ikayigenzura ubugenza cyabo ukayibona nawe ukayemera mu rukiko warangiza ukaba umwere noneho uwo wayihaye kikamufata agakatirwa wowe ugasigara ubaye umwere ni ukuvuga ngo aha nta butabera ubu sinzi uko nabivuga noneho ubu n'ubu aho bigeze aha ngaho ngubu bavuga ko ninajurira nindamuka ninajuriye niko bagenda bigamba ko n'uyu nguyu azaba umwere uwo ni uwo mudamu azongera cyane
kandi cyacyo mu reba aho nanekeye ndishi natanze nakoresheje abahwisiye kujya kubyiruka nk'ibyo by'urubanza ni nge bagendaga nkafata abahwisiye kajya kumenyesha ikirego nkafata hamagara z'urukiko kazi umuhwisiye akajya kubimenyesha byo n'amafaranga ntagurutse hano nanacumbika bagiye kwemeza nawe urabibona ngo indishyi z'akababaro indishyi z'akababaro zihwanye n'ibihumbi 40 ureba byonyine kumenyesha gufata umuhwisiye akajya mu misozi hano i Ruganda mu murenge wa Ruganda niho ugitifari na moto no gutegera umuhwisiye ntabwo nagendaga ngo ngaruke bitageze byibuze mu 100 ariko baragiye barabikora gutya ngo indishyi z'akababaro akanyishyira akampa n'igarama ry'ibihumbi 20 ngo ry'igarama ibyo gusa noneho bahita bamuhereza iki gihano ko kigiye mu nsobika cy'imyaka 2 aha ngaha rero aravuga sinzi aravuga ati ibyo ngaho mu byihorere dufite uko twabigenje baravuga ati nabo ati numureka jurire nanajurira nacyo kizahanagurwa ubu rero nanjye kubwanjye iyo mbona ndi gushora amafaranga gutya abantu bigamba ibintu kandi nkabona koko biri kugenda bingira ingaruka mpomba numva kujurira binci intege kandi ukuri kwanjye kugaragara numva ni ikibazo arakoze cyane byateye ngira ngo tugaragarije ikibazo cye nkomoko yacyo yewe natugaragariza ko anaceka ko no kujya kujurira icyo kintu kiri mu manza nshinja byaha nubwo n'ibya mbere yaburaniye cyangwa se byatsindiye ajye kugira ngo abashe kubona ibyo nabyo bitari byashyirwa mu ngiro cyangwa se bitari byahabwa umurongo mwaka n'icyo ukaba ugiye kugera nashingira avuga ko n'ubundi n'ibyo bindi biri mu manza nshinja byaha zaho uwanditse inyandiko mpimbano atabashije kuba yakurikiranwa ahubwo akagirwa umwere ahubwo uwayihawe akaba ariwo uhamwa n'icyaha yarangiza nabwo agahabwa igihano gisubitswe ibyo byose akagenda yerekana ko zaba ari impamvu zituma ibyo bitabasha kuba byakemuka ati niyo mpamvu niyambaje kugira ngo itangazamakuru rimfashe by'umwihariko mu kiganiro kwa rubanda kugira ngo wenda abashinzwe inzego zibishinzwe zaba iz'ubutabera zaba n'inzego zindi z'ibanze zizakurikira kino kiganiro kuko ikiganiro gikurikirwa n'abantu batandukanye cyangwa se inzego zitandukanye abazabasha kukibona bakabona ko iki kibazo kibareba bazabe babasha kuba bakora igikwiye biri mu nshingano zabo kugira ngo Viateur abashe kubona ubutabera kandi bubone bunogeye nk'uko abyifuza cyane ko burya ubutabera babwiza nyine wiboneye kugiye kandi ukanabubona nk'uko itegeko ribiteganya reka tubashimire twabanye mu kiganiro ku karubanda nge ndi bagabo John Viateur wakoze cyane kuza kwifatanya natwe cyangwa se kuza gutanga ubuhamya bwa muri kino kiganiro kwa rubanda uburyo ikibazo cyawe kimeze andizera neza wenda ko abazagikurikira bagenda batwandikira kuri nomero bajya babona kuri screen yacu bazatubwira uko nabo wenda arimo n'abari aho ngaho ikarongi bazayibona katugate natwe ikibazo tukize gutya hanyuma abana bayobozi n'abandi baza kuza kubona akanya bakitaba cyangwa se twaza kuza kuvugana nabo turaza kuza kubakoresha amakuru yacu ari imbere ubwo ndizera neza ko nabo tuzabona igisubizo kandi twizera twaba twizeye cyangwa se adufite ibyiringiro ko bizagenda neza kizaba bitagitanze umurongo cyane ku cyifuzo kijyanye no kubona ibyo inkiko zemeje ko watsindiye kandi ukayibonera ku gihe urakoze cyane Viateur urakoze cyane ndabashimiye.